Ubuzima tubamo umunsi ku munsi, abantu barinjira, abandi bagasohoka. Iyo basohotse, mwe mwumva ko mwashwanye. Iki kintu rero mugomba kugitandukanya n'inshuti. Hari umuntu winjira mu buzima bwawe ari Imana imuzanye, ari marayika yohereje mu kubana nawe, mu kugukomeza, mu kukuba hafi, mu kukungura ubwenge cyangwa mu kukubera ikigeragezo ngo ukure. Hari umuntu Imana izana akakubera ikigeragezo kugira ngo ukunde uve ku rwego rumwe rw'ubwana uzamuke ku rundi, ukure, kuko isi ubwayo irakwigisha. Kandi isi ntabwo ikwigisha, ntabwo ari amabuye akwigisha kuko yasitayeho, ntabwo ari Cyangwa ibiti, inzu ngo ntabwo ari ikugweho. indabyo kuko zisa neza, ahubwo ni abantu bagenzi bawe bafite imico itandukanye baza ukabona murahuje, nyuma ukabona barahindutse. Ariko ibyo ntibaba bahindutse, niko bari. Imana ishaka kukwereka ko hariho abandi bantu batandukanye na kuriya n'ibyo bintu, kugira ngo ubicemo ukomere, kuko ejo uzahura n'ibirenze ibyo. Warangiza ukagenda wita abantu inshuti mbi kandi baraje baje kukwigisha, ntiwige. Iga ko ari abantu baje mu buzima bwawe, Imana ishatse kwereka ko ari abantu babi, umenye ngo noneho ugiye kuba maso. Buri muntu wese uje mu buzima bwawe ni isomo. Umuntu numubona, umubonemo nk'ishuri, nk'ikigeragezo cyangwa se igisubizo. Igisubizo nikirangira, umureka agende ajye gukora ibisubizo ahandi, kuko mu bintu N'ibigeragezo yahamagariwe birashira niwe. erega. Burya iyo umuntu ari igisubizo ku buzima bwawe, Nawe uri igisubizo mu kubo. Ubu ni ikigeragezo. Urugero, wowe niba nkwishyura minerval, ni igisubizo, ariko wowe uri ikigeragezo kuri njye, kuko njyewe urankonsoma. Niba njye ndi igisubizo kuri wowe, wowe uri ikibazo kuri njye. Niba uri igisubizo kuri njye, njye ndi ikibazo kuri wowe, kuko wamuha igisubizo kiza kije gukemura ikibazo. Nta gisubizo kiza gusubiza ikindi gisubizo. Kuri uyu nguyu. Rimwe kongeraho rimwe ni kangahe? Kabiri. Ikibazo ni ikihe? Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni kabiri. Merci. Rimwe kongeraho rimwe ni ikibazo. So wowe rero uraba kimwe muri ibyo, ntabwo ushobora kuba bibiri muri ibyo. Kandi wafata kabiri ukuyemo rimwe, kabiri nayo igahita iba ikibazo. Yes, rimwe igahita iba igisubizo noneho. Nkaba ndi ikibazo Abantu kuri wowe, ariko ku wundi nkaba ndi igisubizo. Cyane. Njyewe nshobora kuza ukambera ikibazo, Gasaro nkamubera ikibazo, kandi njyewe nkaba igisubizo cyawe. Ugasanga uyu nguyu ni igisubizo cyanjye, iyo ansubije bituma nsubiza wowe. So iyi si rero nimuyifate gutyo, muyitandukanye n'inshuti, muyitandukanye na ba bantu muhora muvuga ngo relationship, abakobwa ni ikibazo, abahungu ni ibibazo. Muhita musanga abakobwa bamwe baraje kubigisha gusa ibintu namukoreye byose. Umenye ngo wari igisubizo muri bya bibazo yari afite. Umaze kubisubiza, ushaka kwinjira mu buzima bw'Imana itaragushyizemo.